Bibiliya yera itangirira igice cya 41 Yosefu asobanura inzozi za Farawo. Imyaka 2 ishize Farawo arota ahagaze iruhande rw'uruzi. Mu ruzi havamo inkandwi z'igikundiro zibyibushye zirishiriza mu mifunzo. Izindi nkandwi z'umwaku zinanutse zirazikurikira ziva mu ruzi zihagararana na za zindi ku nkombe y'uruzi. Za nka z'umwaku zinanutse zirya za zindi z'igikundiro zibyibushye uko ari indwi. Farawo aribambura. Arongera aribikira arota inzozi za kabiri ngo amahundo 7 ahunze meza ameze ku giti kimwe maze andi mahundo 7 y'iminambe yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba akurikira haramera. Ayo mahundo y'iminambe amira ya mahundo ahunze atsibaze uko ari 7. Farawo aribambura amenya yuko ari inzozi. Mu gitondo ahagarika umutima ahamagaza abakonikoni ba Egiputa bose n'abanyabwenge baho bose. Farawo abarotorera inzozi ze ntihagira ubasha kuzisobanurira Farawo. Maze umuhereza wa vino mukuru abwira Farawo ati, uyu munsi ndakwibutsa ibyaha byanjye. Farawo yarakariye abagaragu be andindishiriza mu nzu y'umutware wamurinda nge n'umuvuzi w'imitsima mukuru. Turotera ijoro rimwe twembi turota inzozi zisobanurwa ukubiri. Twari kumwe n'umuhungu w'umuheburayo umugurano w'umutware w'abakurinda tumurotorera inzozi zacu arazidusobanurira, asobanurira umuntu wese nk'uko inzozi ze ziri, kandi uko yabidusobanuriye niko byasohoye. Farawo yansubije mu butware bwanjye wa wundi aramumanika. Maze Farawo ahamagaza Yosefu bamuhubura mu nzu y'imbohe ariyogoshesha yambara indi myenda yinjira aho Farawo ari. Farawo abwira Yosefu ati, narose none ntawe ushobora kuzisobanura. Numvise bavuga yuko ubasha gusobanura inzozi bakurotoreye. Yosefu asubiza Farawo ati, sijye, Imana niyo iri busubize Farawo amagambo y'amahoro. Farawo abwira Yosefu ati, narose mpagaze ku nkombe y'uruzi havamo inkandwi zibyibushye z'igikundiro zirishiriza mu mifunzo, maze zikurikirwa n'izindi nkandwi zizamuka zonze ari umwaku zinanutse cyane. Sinari nabona inka mbi nk'izo mu gihugu cya Egiputa hose. Izo nka zinanutse z'umwaku zirya za nka zibyibushye zabanje uko ari 7. Zimaze kuzirya ntiwamenya yuko ziziriye ziguma kuba umwaku nk'ubwa mbere. Nuko ndakanguka, kandi ndota ngo amahundo 7 atsibaze meza ameze ku giti kimwe, maze andi mahundo 7 yumye y'iminambe yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba akurikira haramera. Ayo mahundo y'iminamba amira ya mahundo meza uko ari 7. Nzirotorera abakonikoni ntihagira ubasha kuzinsobanurira. Yosefu abwira Farawo ati, inzozi za Farawo ni zimwe, ibyo Imana igiye gukora yabibwiye Farawo. Za nkandwi nziza ni imyaka 7 na ya mahundo 7 meza ni imyaka 7. Inzozi ni zimwe. Na za nka zinanutse z'umwaku zazikurikiye ni imyaka 7 na ya mahundo 7 y'imishishi yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba nayo ni imyaka 7. Izaba imyaka 7 y'inzara. Icyo nicyo nabwiye Farawo nti, ibyo Imana igiye gukora yabibwiye Farawo. Hazaza imyaka 7 y'uburumbuke bwinshi mu gihugu cya Egiputa cyose, hanyuma hazakurikiraho imyaka 7 y'inzara, ubwo burumbuke bwose bwibagirane mu gihugu cya Egiputa. Inzara izamara igihugu, uburumbuke bwe kwibukwa kubw'inzara ibukurikiye, kuko izaba nyinshi cyane. Kandi icyatumye izo nzozi zibonekera Farawo kabiri nuko ibyo byakomejwe n'Imana kandi izabisohoza vuba. Nuko Farawo nashaka umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuha ubutware bw'igihugu cya Egiputa. Farawo ashyireho abahunikisha, ahunikisha igice cya 3 cy'ubutaka bwa Egiputa mu myaka y'uburumbuke uko ari 7. Bateranye ibihunikwa by'iyo myaka myiza igiye gutaha, bahunike mu midugudu imyaka y'impeke izatunga abantu, itegekwe na Farawo bayirinde. Kandi ibyo bihunikwa bizabera igihugu ibibikiwe imyaka 7 y'inzara izatera mu gihugu cya Egiputa, igihugu cye kumarwa n'inzara. Farawo yegurira Yosefu igihugu cya Egiputa. Iyo nama inezeza Farawo n'abagaragu be bose. Farawo abaza abagaragu be ati, tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu uri mu mwuka w'Imana? Farawo abwira Yosefu ati, kuko Imana ikweretse ibyo byose nta wundi munyabwenge w'umuhanga muhwanye. Nguhaye gutwara urugo rwanjye, kandi abantu banjye bose bazumvira icyo utegetse. Ku ntebe yanjye y'ubwami yonyine nzagusumba. Farawo abwira Yosefu ati, dore nkweguriye igihugu cya Egiputa cyose. Farawo yiyambura impeta iriho ikimenyetso yo ku rutoki rwe, ayambika Yosefu ku rutoki, amwambika imyenda y'ibitare byiza, amwambika n'umukufi w'izahabu mu ijosi, amugendeshereza mu igare rikurikira irye, bakajya bamuranga bati, nimumupfukamire.
nuko amwegurira igihugu cya Egiputa cyose. Farawo abwira Yosefu ati: "Jye Farawo ndahiriye ko ntawe uzunamura ukuboko, ntawe uzashingura ikirenge mu gihugu cya Egiputa cyose utabyemeye." Farawo himba Yosefu Safunati Paneya, amushyingira Senati mwene Potifera umutambyi wo mu mudugudu wa Oni. Yosefu atambagira igihugu cya Egiputa. Yosefu yari amaze imyaka 30 avutse ubwo yakoreraga Farawo. Yosefu avaho Farawo ari atambagira igihugu cya Egiputa cyose. Yosefu ahunika imyaka myinshi. Mu myaka y'uburumbuke uko ari 7 igihugu kirera gisenyukamo imyaka. Ahunikisha ibihunikwa byose byo mu gihugu cya Egiputa uko iyo myaka 7 ingana, abihunika mu midugudu. Imyaka yo mu mirima ikikije umudugudu wose ayihunika muri wo. Yosefu ahunika imyaka y'impeke myinshi cyane ihwanye n'umusenyi wo ku nyanja, ageza aho yarorereye kubara kuko itabarikaga. Yosefu abyara abahungu 2 inzara itaratera, ababyarana na Senati mwene Potifera umutambyi wo mu mudugudu wa Oni. Yosefu yita imfura ye Manase ati: "Nuko Imana yanyibagije umuruho wanjye wose w'inzu ya data yose." Uwa kabiri amwita Efurayimu ati: "Nuko Imana yanyororokereje mu gihugu nabonyemo umubabaro." Ya myaka 7 y'uburumbuke bwabaye mu gihugu cya Egiputa irashira. Imyaka 7 y'inzara itangira gutaha nk'uko Yosefu yari yarabivuze. Inzara itera mu bihugu byose, ariko mu gihugu cya Egiputa cyose bo bafite ibyo kurya. Igihugu cya Egiputa cyose kibabajwe n'inzara, batakambira Farawo ngo abahe ibyo barya. Farawo abwira Abanyegiputa bose ati: "Nimusange Yosefu mukore ibyo abategeka." Inzara ikwira mu bihugu byose. Yosefu akingura ubuhuniko bwose ahahisha Abanyegiputa. Inzara irakomera cyane mu gihugu cya Egiputa. Abo mu bihugu byose bajya muri Egiputa kuri Yosefu guhaha imyaka y'impeke, kuko inzara yari nyinshi mu bihugu byose.